Tu bahaye ikaze mu kiganiro ejo ngaruka kwezi ku burenganzira bwa muntu. Ntimujye kure. Nikose. Ndakumva. Ubundi byo numva ngo n'uburenganzira bwa muntu bishatse kuvuga iki? Ubwo burenganzira se nubuhe? Ndamutse ntasobanukiwe n'icy'amategeko bivugaho, ntabariza he mu byukuri? Ese nawe waba wibaza nk'ibi bibazo? Kurikira ikiganiro ejo buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi usobanukirwe byimbitse uburenganzira bwawe. Ni kuri Radio Ijwi ry'Amerika ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Iki kiganiro mu gitegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera i Kigali mu Rwanda. Ijwi rya Amerika 104 n'ibice bitatu FM uteze amatwi. Reka twizere kumeze neza. Sabiye amakuru yawe. Amakuru ni meza rwose, meze neza. Wose bimeze bite? Niki gihe? Ibishyaka ari byinshira. Turaza kubigarukaho. Reka tubanze duhe abakunzi b'ikiganiro ejo ikaze. Mwese muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika ivugira ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Ni umwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera i Kigali mu Rwanda. Yego, ni kiganiro rero gihagarariwe na Nige na Roger Mizero Crispe ari ku buhanga bw'ibyuma. Nge muri kumva kuri mikro ndi Anisa Bino Mukunzi. Ntabwo rero ndi njyenyine, mwamaze kubyumva kuko ndi kumwe na mugenzi wanjye Mugisha Doris. Nabyo vise rero ko twinjiye mu kiganiro. Rero uyu munsi bakunze ikiganiro ejo, uyu munsi turagaruka ku burenganzira bwa muntu. Yego, nkuko rero bamaze kubimenyera, buri nyuma y'ibyumweru bibiri tubagezaho ikiganiro kigaruka ku burenganzira bwa muntu. By'umwihariko rero uyu munsi ikiganiro kiraza kuba kigaruka ku makimbirane avuka mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana, bamwe rero mu bagize umuryango wa nyakwigendera bakaza guhita bashaka gufata imitungo. Muri iki kiganiro rero bakunzi bacu turaza kumva ubuhamya bw'uwo byabayeho, atubwira nuko byakemutse. Turaza kumva kandi icyo amategeko ateganya kuri iyi ngingo. Nimuze kujya kure rero, turaza no kwakira ibitekerezo byanyu kuri iyi ngingo. Ibitekerezo byawe bihawe ikaze mu kiganiro cya none. Twandikire cyangwa duhamagare kuri 07/28/22/32 cyangwa kuri 07/28/58/14. Iyi nimero wanayidusangaho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa, maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Rika nkubwire, kurikira ikiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni ku 104 n'ibice bitatu FM. Ikaze nanone mu kiganiro cya none, kiganiro kigaruka ku burenganzira bwa muntu tubagezaho nyuma ya buri byumweru bibiri. Hari bamwe mu bagize umuryango baza kwivanga mu micungire y'umutungo mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana, ku buryo usanga ibi biteza amakimbirane ahoraho hagati y'imiryango. Aha ndavuga uwasigaye n'imiryango y'uwitabye Imana. Yego, ibi ni ibintu rero bikunze kubaho, mbese ugasanga nk'abantu barashyingiranwe, nyuma y'igihe runaka habayeho ibyago, umwe muri barapfuye, ugasanga rero imiryango ije guteza icyo twakwita nk'ingaruka ku mitungo. Aha mbese ndavuga tuvuge umugabo n'umugore barashakanye, hanyuma mu gihe runaka habayeho ibyago, umugabo yitabye Imana, hanyuma ugasanga imiryango ya wa mugabo yo ku ruhande rw'umugabo baje guteza ingaru, mbese gusa n'abasaba imitungo ya wa muhungu wabo, mbese ugasanga biteje amakimbirane. Mu by'ukuri rero usibye n'amakimbirane, ugasanga hajemo n'ibindi bibazo. Erega ibi nibyo bikunze no kumvikana, ukumva ngo abantu ntibacana uwaka kubera imitungo. Ku rundi ruhande rero n'igihe unasanga usibye no kuba batumvikana, hajemo n'andi makimbirane twavuga ari ku rundi rugero, ugasanga mbese hajemo no kuba bakwicana. Iyo rero bigenze gutyo rero nibwo noneho turebe icyo amategeko agena kugira ngo ubutabera bwimakazwe mu gihe cyo kuzungura ndetse n'ibindi bijyanye nabyo. Dore reka turebere hamwe icy'itegeko mu mategeko y'u Rwanda ateganya kuri iyi ngingo. Ubusanzwe itegeko nimero 27/2016 ryo kuwa 8/2016 rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe impano n'izungura. Mu ngingo ya 51 rivuga igisobanuro cyo kuzungura, ko kuzungura ni uguhabwa uburenganzira n'inshingano ku mutungo n'imyenda by'uwapfuye. Ingingo ya 52 ivuga ko izungura ry'uwapfuye ritangira iyo uzungurwa amaze gupfa, rikabera aho yari atuye cyangwa yabaga. Iyo habayeho kuzimira cyangwa kubura, izungura ritangizwa n'urubanza rutangaza urupfu rw'uwazimiye cyangwa rw'uwabuze. Icyakora izungura ry'abashyingiranywe ritangira ari uko bombi bapfuye cyangwa umwe yongeye gushyingirwa, keretse iyo itegeko ribiteganya ukundi. Nyuma y'itangira ry'izungura,
ugomba kwegeranya umutungo uzungurwa atoranya mu buryo bwateganyijwe n'iri tegeko. Izungura nta buzima gatozi rifite. Ushinzwe kwegeranya umutungo uzungurwa niwe ubazwa ibirebana n'izungura byose. Mu cyiciro cya kabiri cy'iri tegeko kandi mu ngingo ya 53 ivuga ko abahamagarirwa kuzungura ushobora kuzungura ni umuntu ukiriho cyangwa uhagarariwe igihe izungura ryatangiraga. Kimwe n'umwana ukiri mu nda apfa gusa kuvuka ari muzima. Uwazimiye nawe ashobora kuzungura iyo agifatwa nk'ukiriho. Leta n'ibigo bya leta cyangwa ibitari bya leta bifite ubuzima gatozi bishobora kuzungura hakurikijwe irage iyo ibizungurwa bigizwe n'umutungo ushobora gutungwa nabyo. Sabi, ngira ngo abakunzi bacu baraza kuza kutubwira ibitekerezo byabo kuri ingingo. Ese niki cyakorwa ngo imiryango isobanukirwe itegeko ry'izungura uburenganzira ku mitungo mu gihe umwe mu bashakanye yitebye Imana? Ibitekerezo byawe bihawe ikaze mu kiganiro cya none. Twandikire cyangwa duhamagare kuri 07/28/82/32 cyangwa kuri 07/87/58/14/11. Iyi nimero wanayidusangaho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Reka tubibutse rero ko turi kuganira ku makimbirane avuka mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana, bamwe mu bagize umuryango wa nyakwigendera bakaza bashaka guhita bafata imitungo. Mu gihe abakunzi bacu bari kutwandikira ibitekerezo byabo kuri iyi ngingo, hari umuturage wo mu karere ka Bugesera uvuga ko iyo abashakanye umwe amaze kwitaba Imana, bamwe mu bagize umuryango baza guteza ibibazo bashaka amasambu. Umugore rero twahinduriye izina tukamwita Mukamana Speciose, uri mu kigero cy'imyaka 50, atuye mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera. Avuga ko amaze gupfusha umugabo sebukwe yashatse kumwirukana mu isambu yari yarashakanye n'umugabo we. Akomeza rero anavuga ko byamugizeho ingaruka zo gusiragira mu manza, ndetse n'abana be bakabaho nabi cyane mu gihe yaburanaga na sebukwe. Reka tubyumve mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Nkuru Nziza Pacifique. Uratangira rero dutekerereza uko sobukwe yakwatse isambu, byatangiye bitubundi byari bimeze gute? N'undi mugabo wanjye amaze gupfa, yapfuye ari mu kwezi kwa 5. Noneho rero amaze gupfa n'ubundi yatangiye kumparana hashize nk'imyaka 2. Ariko ajya kumanza kugyanga ayitwake, amaje kujya akayatisha agahinga agasarura akongera agasubizamo nyine kugira ngo tumenye ko yashakaga kuhuguza n'ubundi. Yamaje gutera ya mihati, ndamubaza nti ko ndeba wateye imihati bite byawe, ngo dorahawe nti hariya ngo ahangaha ngo naha abana banjye. Mbere yuko nyine umugabo wanjye apfa, nari maje kubyarana na umwana umfite inda ya 2. Noneho rero iyo nda niyo yasigiye. Ubwo rero n'ubundi maje kubyara nibwo data buko yashatse kugira ngo nyine tubane, mbonye ntabishoboye muhakaniye ndiko kumuguza ngo isambu ayiha abana yose ayijyane y'umugabo wanjye. Kubera iki sobo kuko yashakaga kugutwara isambu, icyo gihe wabyitwaye mute nkawe nyuma yaho umugabo wawe yitabye Imana? Kugira ngo ayijyane nyine njyewe ngende ngo ngiye gushaka ahandi. Twari twarasezeranye mu Gaturika, ariko nari ntwara nanditswe. Niho twatangiriye rero ntangira kumureka, tangirira mu buyobozi bwo hasi. Ubuyobozi bwo hasi biranga birananirana, ariko nkamutsinda nkanga guhara ngo tugera mu rukiko. Ndamutsinda urukiko ruraza rumesha ibyanjye. Ubundi iyo samba yikwaka yigeze atekereza ku bana babyaranye n'umuhungu we? Ari asanga umusigiye ikivi kimwe. Yari ari ahantu ho ku rugo gusa hose, ariko ari hagari ari hanini. Ntabwo ndatabuka yigera yatekereza kuri abo bana. Kuri uwo mwana umugabo yansigiye n'uwo nabyaye, ariko w'indi umugabo yansigiye yashakaga nyine ngo njyane nabo. Noneho rero mutsindisha n'uko nanditswe mu mategeko, yashakaga kugira ngo nsubire iwacu nta kintu na kimwe njyanye. Sobukwe yaraje yakwambuye isambu iyo wari warashakanye n'umugabo wawe, atangiye kuyikoresha, byakugize izi ngaruka mu mibereho yawe? Cyasigiye igihombo gikabije, kuko nanjye ntabwo nahingaga. Ntabwo nahingaga rwose, nanjye nahoraga ngenda ngira ngo mbone uko nabona ibyanjye. Muri icyo gihe nereraga n'ubundi wari wabayeho nabi, none se wari wabayeho neza? Neza muri icyo gihe nereraga ngenda narahingaga.
mugiye mu manza muraburanye uramutsinze isambu bari kugaruje kuri ubu ubanyute nabo mu muryango washatsemo butumeze neza n'abana bitumeranye neza nta kibazo cyakora uwo musaza yaje kwitaba Imana. Iki ni ikiganiro ejo muteze amatwi. Ikiganiro kigaruka ku ngingo zirebana n'uburenganzira bwa muntu. Uyu munsi turi kugaruka ku makimbirane aterwa no kudasobanukirwa amategeko. Aho usanga umwe mu bashakanye yitabye Imana, abo mu muryango wa nyakwigendera usanga baje kugira imitungo bifuza gufata yaba yarabyaye cyangwa se atarabyara. Reka dushimire Pacifique ndetse n'uwitwahaye izina rya Mukamana. Sabi, muri iyi nkuru anyibukije ikintu. Ikihe? Ibintu byo gusiragira mu manza. Urabona kuri yavugaga ngo imiryango ikaza kubaza imitungo y'umuhungu wabo, wenda hakabaho kwihagararaho kuko umwe yaba anasobanukiwe amategeko, amakimbirane agatangira ugasanga imiryango yerwa mu manza, ngira ngo wumvise ko yaburanaga na sebukwe. Ni ibintu bibabaje, ariko nanone tutanirengagije ko muri izi manza ibihatikirira atari bikeya. Dore ntekereza ko biba cyane ku bagore, wenda na kwa kuntu tuba twarakuze umugore atagirirwa icyizere, bavuga ko hari ibyo adashoboye, ugasanga nyine na wa muryango uraza muri uwo murongo ati aha n'ubundi yabisesagura, yasesagura imitungo umuhungu wacu yavunikiye. Mbese ugasanga niko kwakuza rwose, bakaza kuba bashaka kuyifatira. Ariko nanone ngira ngo noneho biba akarusho iyo umugore atari yakabyariye wa mugabo, ubundi nabyo amategeko afite icyo abiteganyaho. Yego, mukanya rwose nkuko twabibabwiye, dufite umunyamategeko uraza kuba dufasha byimbitse gusobanukirwa ubundi ni gute bikwiriye gukorwa. Reka tubanze twakire Kristera atugezeho ubutumwa mwatwoherereje kuri iyi ngingo. Hagati aho, ese niki cyakorwa ngo imiryango isobanukirwe itegeko ry'izungura n'uburenganzira ku mitungo mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana? Kriste, ikaze cyane. Twahoze tuvuga ibitekerezo byacu, mbona rwose nawe ufite ibintu byinshi ushaka kutugezaho. Uriya mbere yo kudusomera ibitekerezo by'abatwandikiye, ntiwabanza ukadusangiza icyo utekereza kuri iyi ngingo? Icyo ntekereza kuri iyi ngingo, ntagiye kureba ibitekerezo ndi kubona n'abakunzi b'ikiganiro bamaze kutugezaho, igikwiye gukorwa ni ugusobanurira itegeko ry'izungura, kurisobanura binyuze bihereye mu nzego zo hasi, haba mu midugudu, mu masibo ndetse no mu nteko z'abaturage. Icyo ni cyo cy'ingenzi, bizarushaho gufasha imiryango kugenda basobanukirwa. Ikaze rero, tugeze ibitekerezo by'abatwandikiye. Bagenzi banjye barakoze, rero bakunze ibikiganiro, hari ibitekerezo mumaze kudusangiza kuri insanganyamatsiko ya none, aho turi kwibaza ku cyakorwa ngo imiryango isobanukirwe itegeko ry'izungura n'uburenganzira ku mutungo mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana. Kwihuse niyo Kwizerwa Jean uherereye Kanombe mu mujyi wa Kigali yagize ati mu gihe cy'inteko z'abaturage, ubuyobozi bwajya bwifashisha abanyamategeko bakajya basobanurira abaturage iby'itegeko ry'izungura. Naho Gasasira Tewo Jean uherereye mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kanombe yagize ati abantu bwo bakwiye kubanza gusobanukirwa neza uburenganzira bwabo, hanyuma hagakorwa n'ubukangurambaga mu midugudu ndetse n'imiryango ifitanye ibibazo mu kutumva neza itegeko ry'izungura, igafashwa kubikemura. Naho Nyandwi Emmanuel uherereye mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo yagize ati byose bihera mu kudasobanukirwa neza uburenganzira bwa muntu ndetse no kwikunda. Bityo rero hakwifashishwa inteko z'abaturage, hakaba habaho umwanya wo gusobanurira abaturage amategeko ndetse n'ingingo z'uburenganzira bwa muntu zitandukanye. Naho Nibizerike waravuga ko igikwiye gukorwa ari uko hajya hasobanurwa neza ingingo z'amategeko zijyanye n'izungura ndetse n'uburenganzira bwa muntu. Bakunzi b'ikiganiro, ibi ni byo bitekerezo bumaze kudusangiza, ariko mukomeze mubyohereze, ndakomeza kubyakira, tuzabiheraho ubutaha. Bagenzi banjye basubirana ijambo. Kristela, urakoze cyane n'abakomeje kutwandikira, turabashimiye cyane. Reka tubibutse ko ikiri ikiganiro ejo muteze amatwi mutegurirwa n'umuryango Ejo Teko ukorera i Kigali mu Rwanda. Tubibutse ko kandi buri nyuma y'ibyumweru bibiri tubagezaho ikiganiro kigaruka ku ngingo zirebana n'uburenganzira bwa muntu. Uyu munsi turi kugaruka ku makimbirane aterwa no kudasobanukirwa amategeko, aho usanga umwe mu bashakanye yitabye Imana, abo mu muryango wa nyakwigendera ugasanga baje kugira imitungo bifuza gufata yaba yarabyaye cyangwa se atarabyara. Muri kumwe rero nanjye Anisa Bin Mukunzi ndetse na Doris Mugisha, dukomeza n'ikiganiro. Reka twumve indirimbo ya Mani Marite yise Icyo Dupfana, ikubiyemo ubutumwa bwo guharanira amahoro. Kurikira ijwi ry'urubyiruko mu kiganiro Ejo. Tuje dusangira ibyo dutunze tugahumeka amahoro, tugatu
Ruko mu kiganiro ejo ikiganiro ejo indirimbo nziza ya Mani Martin harahantu nkunda cyane avuga ngo icyo dupfa nakiruta icyo dupfa hari n'ahantu aririmba ngo duture mu mahoro duhumeka amahoro nkuko rero wigeze kuyikomozaho umuntu ashobora kwibaza ese ubundi nk'iyo nta mwana abashakanye bafitanye umwe muri bagapfa ku mitungo bigenda gute ndetse no gusobanukirwa amategeko mu buryo bwimbitse niyo mpamvu tugiye kuyambaza umunyamategeko Maitre Rugenerwa avuga ko iki kibazo kikiriho ariko gishingiye hanini ku kutamenya amategeko ariko kandi hakabaho n'abayirengagiza nkana bagamije guhuguza imitungo y'umwe mu bashakanye ukiriho bigakurura amakimbirane mu kiganiro kigufi yasangije mugenzi wacu Ishimwe Honore aritse kubazungura n'uko bakurikirana ndetse afite n'inama agira abahura n'ibibazo nk'ibi iyo abo bantu bashakanye mu buryo bw'ivangamutungo rusange umugabo iyo atabarutse imbere umugore ahitazungura umugabo mu buryo bw'ivangamutungo mu hantu nabwo iyo umwe atabarutse muri bombi ubundi usigaye niwe uzungura nyakwigendera ariko siko bigenda kenshi hano hanze usanga abantu birengagiza itegeko baza biruka nkabihutira kumenya ese imitungo yasigaye ni iyihe ese hakorwa iki kugira ngo imitungo twese twisangire ugasanga mu by'ukuri barirengagiza itegeko ubundi icyo tubwira abantu nuko nta ruhare baba bafite kuri wa mutungo nuko irengagiza nkana cyangwa no kudasobanukirwa urumva iyo turebye hano ingingo ya 73 ubundi itubwira ko abazungura ba mbere ubwo turavuga mu gihe abashyingiranwe mu batakiriho haza abana bwapfuye abazungura ba kabiri ni se na nyina bwapfuye aba gatatu haza abavandimwe bwapfuye basangiye ababyeyi bombi aba kane na abavandimwe bwapfuye basangiye umubyeyi umwe aba gatanu ni basekuru n'abanyirakuru bwapfuye aba gatandatu ubwo turavuga ko buri rwego iyo rudahari urwego rukurikiyeho ni rwo ruhita rufata umwanya wo kuzungura abafite uruhare ba mbere ni uwasizwe n'uwitabye imana ari umugore we cyangwa abana be iyo badahari nibwo itegeko riteganya n'ubundi urundi rutonde rw'abazungura gihe hari utaragize amahirwe yo kubyara uwo mwana ngo ahite amuzungura icyo gihe bigenda bite ubundi uwashyingiranwe automatically agomba kumuzungura kuko itegeko ntabwo riteganya ko abantu bagomba kubyara ba bantu bo hanze w'umuryango abanyamuryango nta burenganzira bafite bwo kuza kuvuga ngo twebwe turashaka ko mutwereka imitungo nyakwigendera ngo tugabane kuko ntabwo bashobora kugabana umuzungura wa mbere uteganywa n'itegeko akiriho kandi yagiye mu wundi muryango nicyo gihe bashobora gusaba kuzungura uruhande rwabo mutanga nama ki kugira ngo abantu barusheho kubona uburenganzira bakwiye cyangwa se kureka kubyirengagiza nkana abahora n'ibibazo turabagira inama mu by'ukuri yo guharanira uburenganzira bwabo Arakoze cyane Maitre Rugenerwa kudusobanurira byimbitse abazungura ndetse nuko bakurikirana. Ni ikiganiro ejo mukomeje gutega amatwi turimo kuturagana ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ikiganiro kivuga ku burenganzira bwa muntu tubagezaho buri byumweru bibiri. Mbere yo gusoza ariko reka twakire Christella atugezeho ubutumwa mwatwandikiye ku kiganiro cy'ubushize turagaruka nyuma. Ikaze nanone Christella. Bagenzi banjye barakoze rero bakunze ibikiganiro mukomeje kudukurikira tugeze muri ka kanya twahariye kubasangiza ubutumwa mu mwana tugejejeho ku nsanganyamatsiko tuba twarabaganirije w'ubushize kubijyanye n'uburenganzira bwa muntu aha nababwira ko twaganiriye ku gufatwa nk'umwere mu gihe utarahamwa n'icyaha aho twibazaga tutese muvuga iki kuba hari abantu berekanwa mu ruhame bagikekwaho ibyaha bataragezwe imbere y'inkiko
nabibutsa ko muri iki kiganiro twabagejeje ibitekerezo bitandukanye by'abaturage ndetse tunabagezeho ubuhamya bw'umwe werekanywe mu ruhame agikekwaho icyaha nyuma akaza kuba umwere yadusangije uko byamugendekeye ndetse n'ingaruka byamugiseho si ibyo gusa twanabagejeje ikiganiro twagiranye n'umunyamategeko aho yasobanuye iyubahirizwa ry'ibiteganywa n'amategeko kuri iyi ngingo ibitekerezo mwatugejejeho ni ibi bikurikira Nzambazimana Telesforo uherere mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge yagize ati "Nge mbona ari akarengane kuko bituma batakarizwa icyizere n'inshuti zabo niyo babayabere imbere y'ubutabera ntabwo bisanzura muri sosiyete kuko baba bagifite ikimwaro." Naho Ganza Kriber Sabin uherereye mu karere ka Huye yagize ati ntabwo bikwiye rwose ati kuko byangiza umwirondoro w'umuntu aturugero umuntu yerekanwa mu ruhame bakavuga ko yafashe umuntu ku ngufu ariko nyuma icyaki tamuhama ntibimenyekanishwe ahubwo sosiyete igasigarana ya shusho yabwiwe mu gihe yerekanwaga dukomeza Hakizimana Ezekiel uherereye mu karere ka Nyamasheke yagize ati kuberekana nta kibazo cyane ko basobanura ko babagiye kwaho icyaha atahubwo ikidakwiye nuko bajya bafatira umuntu mu cyuho ari gukora icyaha nabwo bakavuga ko agikekwaho icyaha kandi bamufashe ari kugikora naho tuyizere seti uherere mu karere ka Kamonyi yagize ati hari ingaruka bigira ku muntu nyuma y'uko icyaha kitamuhamye aha twavuga nk'agahinda gakabije kwitakariza icyizere ndetse na sosiyete imuhakato Naho Ndacyayisenga John uherereye mu karere ka Rwamagana yagize ati hakwiye kugira igikorwa kuko usanga bibangamira uburenganzira bwa muntu mu gihe ahindutse umwere kandi ntabwo ubutabera bugaruka ngo bumenyeshe ko basanze uwakekwaga arengana naho Gasasira Theogene uherereye mu murenge wa Kanombe mu mujyi wa Kigali yagize ati gufatwa nk'umwere mu gihe cyose utarahamwa n'icyaha nibyo bikurikije amategeko ariko usanga uwafashwe hari igihe yerekwa itangazamakuru kandi ubutabera butaramuhamye icyaha ubutumwa bwa none tubuhiniye aha tuzasubira ubutaha mu mwanya nk'uyu Ikiganiro ejo cy'uyu munsi naha tugisoreje reka tubashimire wowe wabanye natwe nshimire wowe watugejeje ibitekerezo byawe kuba tutatangiranye rero mu kiganiro ejo cyano cyagarukaga ku burenganzira bwa muntu twagarutse ku makimbirane aterwa no kudasobanukirwa amategeko aho usanga umwe mu bashakanye yitabye Imana bo mu muryango wa nyakwigendera usanga baje kugira imitungo bifuza gufata yaba yarabyaye cyangwa se atarabyara twumvishe ubuhamya bw'umugore twahaye izina rya Mukamana wahuye n'iki kibazo atubwira uko byamugendekeye ndetse n'uko ibisohotsemo kugira ngo yane nyine ngewe ngende ngo ngiye gushaka ahandi twari twarasezeranye mu Gatulika ariko nari nitwara nanditswe niho twatangiriye rero ntangira kumureka tangirira mu buyobozi bwo hasi ubuyobozi bwo hasi biranga birananirana ariko nkamutsinda nkanga guhara ngo tugera mu rukiko ndamutsinda urukiko ruraza rumesha ibyanjye Kumvise kandi dusobanukirwa icyo amategeko ateganya kuri iyi ngingo tubifashijwemo n'umunyamategeko Maitre Rugenerwa aha kandi nanone yadusobanuriye uko abazungura bakurikirana abafite uruhare ba mbere ni uwasizwe n'uwitabye Imana ari umugore we cyangwa abana be iyo badahari nibwo itegeko riteganya n'ubundi urundi rutonde rw'abazungura Wakoze kubana natwe uyu munsi. Wifuza kudusangiza igitekerezo, ubuhamya cyangwa inyunganizi, watwandikira kuri 07/28/2/32 cyangwa kuri 07/28/54/11. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Mwakoze kubana natwe, nge na Doris Mugisha ndetse na Anisa Bin Umukunzi. Mizero Crispe yarari ku buhanga bw'ibyuma naho Roje Nigena niwe waruhagarariye kino kiganiro. Mugire ibihe byiza. Shalom. Tubahaye ikaze mu kiganiro ejo ngaruka kwezi ku burenganzira bwa muntu. Ntimujye kure.
Nikosi. Ndakumva. Ubundi byo numva ngo n'uburenganzira bwa muntu bishatse kuvuga iki? Ubwo burenganzira se nubuwe? Ndamutse ntasobanukiwe n'icy'amategeko bivugaho, ntabarizahe mu byukuri. Ese nawe waba wibaza nk'ibi bibazo? Kurikira ikiganiro ejo buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi usobanukirwe byimbitse uburenganzira bwawe. Ni kuri Radio Ijwi rya Amerika ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Iki kiganiro mugitegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera i Kigali mu Rwanda.